go get it, wabisize hanze go get it, vayo vayo nguhe miriro ibibazo hoya ndagusabye ntungatire yo mwamenye ryari ko mfite imana yo kuririmba wa gatanu primaire ngo ni mu mwaka ya benshi bashaka ubuzima ikizere mu buzima yo warose nabe yaraye nabe buke yarota mutara nikinya trap ku mutima joro jeje ya puti jeje baby I swear love none kuba yaritabye imana kumva urupfu rwe nyine urebye kuba yarapfuye ni ibintu byatubabaje nicyo gituma hano ariho numva nshaka kuguma kukajenya kenshi cyane ngo mbikore nka ele nivande ndagusuje ukurikiye Emma Hills TV nizere kumeze neza nge ndi Emma ntwari guturuka muri Emma Hills TV ndi kumwe hano n'abana bameze neza cyane beza kandi bambaye neza ndizera ko ibintu biruze kugenda neza na baraperi muraza kumva imirongo bafite n'isawa cyane rero nago ndibwirwe ntinda nkuko musanzwe mwimenyere Emma Hills TV tubazanira abantu bafite impano zigiye zitandukanye umukurikira ikiganiro kurinda kirangira biraza kuba bimeze neza cyane bagiye kuhatwika mbega tuhotse koko mukomere cyane abana umeze mutese ibintu biraza kuba biriwane ndabona mwambaye isaha nziza imyenda myiza ewa n'urukweto n'isawa kameramana araza kudufasha mureba ukuntu abana bari smart rero nimeze neza cyane murara baraperi muririmbara ni bi ngareka mpere kuri uruhande mwivuge ko ndabona musa n'abana b'impanga abatari babizi baraza bimwe kubibwirira ndagiye mpere kuri wowe uri kuri uruhande mutangire mubwira abantu ubundi dukomerezeho yola nenda mushuje cyane nyine nuko bivuze ngewe ngiye kubibwira nitwa Dato Elisa mba muri Kayonza ariko amazina yanjye nyine y'ubuhanzi amazina yacu y'ubuhanzi yego bakayita kwitwa Team Savage nitwa Team Savage Team Savage nabyumvise numva ari neza cyane wewe witwa yewe nuko yavuze nitwa Gaku Elia tukaba turi Impanga tuba mu Rwanda niwe gakuru abana banyu mu rugo eri haryo yavuze gato Elisa gakuru Elia wow so ibintu ni sawa cyane ngiye umwancanze ntabwo ndimo ndamenya kubatandukanya kwa musa cyane oya ntabwo dusa cyane gusa ikigaragara cyane amaze kumva umukuru ubwo ndafatiraho ngo nimvuga gakuru arajya ahita yimenya ni eri yewe mumeze neza rero mwatangiye impano ryari yo kuririmba twatangiye turi nka mu wa gatanu mu wa gatanu primaire wo muri mwaka ngahe mu wa kabiri secondaire ibaze ko mwakuremo imbere nabonaga mukiri abana nzi ko ari primaire oya ntabwo ibaze ni ukuri mu rugo ni muri kanzo nk'uko mwabivuze mumeze neza none se ninde muntu ubafasha muri uwo muziki wanyu kuva mwatangira mudufasha se turamubona ariko nyine ibyo byatangiye nko ku ishuri iyo turi ku ishuri turi twigira bisanzwe mwizamukiye koko wow ni sawa cyane none mu muririmbi indirimbo zanyu cyangwa murimbi z'abandi gusa n'iz'abandi ariko nyine hari n'akandi turacyari kubishaka abana turi kumwe hano rero nk'uko mubimenyere mwamaze kubyumva ni abaraperi none muntu uwuhe muhanzi mukunda yaba ari uwo mu Rwanda cyangwa hanze mu Rwanda ntaribye mu Rwanda nyine umuntu dukunda nyine cyane umuntu ukunda gutwika urubyiruko nyine muri trap yego harimo ishe ubundi n'undi nawe njye numva natora nakunda gukurikira ishe harimo ni bushari na bicuye yanga tuzamuke mu ndirimbo imwe mukoresha indirimbo imwe yo umuhanzi wari umwe mushaka muri abo ngabo twagiye kataririmbe ya ishe kevin tugiye kubakubita amakosi sawa
twagiye ngamakosiyo sinakoze yanoje kugabanya love na losses amalosiyo sinaguze abatoto makaraga kope ya lope kuri gushe na butin phone na sona ni ko ya bosses kiri gute twa bookinze flight ya 4 pm na hotel I got fast no feelings when it got chap na kid ni wafati kigali na sibi dore bakumva bari na cities I got fast no feelings when it got chap na kid ni wafati kigali na sibi dore bakumva bari na cities please me chat sivyo se ni none twagiye tugere ku ndirimbo ya kabiri none hejanye n'umuhanzi mwavuzeho iba ari sawa ni ushari eh twazamutse ni ndirimbo imeze neza tugiye kuba kubita akagoma kitwa kinya trap ya bushari twagiye kinya trap ku mugongo ni kinya trap ku mutima Nikinya trap ku mugongo. Yeah. Nikinya trap ku mutima. Nikinya trap ku mugongo. Ngiye ngo ndavuga. Ngivugisa ati ndigisamba mu kijyanye ko kavuga. Ngiye ngo ndavuze akandajeje. Ati baje gashaka mutima maroga. Kinya trap ku mutima. Ya benshi bashaka ubuzima. Ikizere mu buzima. Ni benshi gifasha ubuzima. Warose nabe yaraye nabe buke yarota mutara. Yarebye nabe imeze igikari bameze neza tayari. Ubareke bakure n'inzara akamano yabashireme inzara. Nibabora ko kurara niko kugaruka maramasa. Nuzataka inyota mu butayu. Shinga mavu sabe yumva bayo. Umwana w'umwirabura. Utewe ishaka ko nguha. Ko nguha. Ese ubwo niki naguha naguha ni kinya trap ku mugongo ni kinya trap ku mutima ni kinya trap ku mugongo ni kinya trap ku mutima cyakoze murumva bana bafite impano itavangiye kabisa mukomereza bimeze neza cyane gato na gakuru Elisa na Elia harya ewan ibintu ni wane neza neza cyakoze cyane ewe none se muri indirimbo zanyu kujya mu ziri mbese bisaba iki bigenda bite kujya mu himbe indirimbo bya byaturutse kuki nyine twebwe turumva ari ibintu byiza cyane kuko biravura kuyimba biraruhura cyane kandi mba numva bishimye muvuge cyane muvuge cyane muri ruga gahoro nyine kuririmba cyane kuririmba biranshimisha ni ibintu biruhura nyine iyo ushaka kwibagiza ibibazo uraririmba ibintu byose bikagenda cyakoze okay indirimbo kujya murimba indirimbo mwenda mubyutse mugahita muririmba wenda uryamye ugahita ubitekerezaho ugahita uririmba bigenda bite kujya mu himba indirimbo muri ngo tugiye guhimba indirimbo ijyanye n'ibindi kurapa bintu nk'ibi rimwe na rimwe biba biterwa n'irongo wabuze hari n'igihe usoza turi mu kavuga ati se ko imirimo nayisoje nkore iki nibwo uhitamo kuvuga ati reka ndirimbe indirimbo iyi niyi ariko hari igihe unayiririmba unayihanga ukayandika ahantu ukagumye yibutsa wenda basi byaba na ngombwa ko irikodinga ukibyibuka kugira ngo basi nubona n'ubushobozi uzayisohore mwamenye ryari ariko mufite imana yo kuririmba wa gatanu primaire ubwo ni mu mwaka wa 2018 wow ni byiza cyane mufite indirimbo mwazingahe zanyu ariko ntabwo nayo turarangiza turacyayikora okay ntabwo mureke ko irahari irahari ubutaha nyine twazacisha ugarutse twazakuririmbiraho Yenese mu ntago mwashyira nka ga freestyle wenda agace gato nubwo kari amasegonda 35 abantu twumvisha abakunzi ba Imherezi TV kuntu nyine yo ndirimbo zabimeze kaducange kaji gogeri Gogeri wabisize hanze gogeri wabisize hanze wabisize munzu vayo vayo nguhemerero ibazo hoya ndagusabye n'ungatire yo nibyo nyine ana nafite impano ya OG we mubitege kabisa mu minsi irimbere muzamuhotsa koko ibyo bintu rero ni byiza cyane wow intego yanyu nihe cyangwa mwumva mwarabigezeho
ubwo ndavuga mu rugendo rwanyu rwo guhimba indirimbo no kuririmba bimeze gute nubwo tutarabigeraho nabo tutajyaho ko ariko byaza mbona bizaza none se nk'iyo ababyeyi urumva iyo bavuze injyana yo kurapa harabifata nk'injyana y'ibirara cyangwa abantu banywa urumogi sinzi niba ababyeyi bamwe ntekereza ko n'abadukurikira bamwe ariko babitekereza ariko urabona ko ari abana bakiri batari kubararapa neza cyane kandi kigaragara cyo mumeze neza none ababyeyi iyo bumvishe ngo murabaririmbyi barapa babyibazaho iki bababwira ko bimeze gute kurapa kurapa iyo uvuze iyo muravuze ati abarapa nabanywa ibimogi abarape ngo ni injyana y'ibira abanywa ibimogi abo nibwo babyumva buri muntu abifata uko abishaka ariko nyine ntabwo ariko bose bameze barabusanga ari abana beza iwanyu ababyeyi banyu bo babifata gute kurapa se ntibabwanira bana bacu mwabaye ibirara cyangwa nta kibazo oya twebwe nta kibazo ntabwo bavuga ngo twabaye ibirara babivugaho iki batubwira ahubwo ni uko iyo turirimbye tubwira ati babonye amafaranga nabo badufasha bikazamuka ntabwo bo bajya babinenga mufite ababyeyi bose wawe turabasuje rero cyane papa Elisa na mama Elia gakuru na gato na kabisa ndumva ari byiza cyane none murateganya ndimo kuzajyana muri studio nka ryari muri studio se tubonye nyine ubushobozi bubonetse nubwo twakandika imirongo tukajyayo bana mukurikiye emaheri tv mushyigikira aba bana bafite impano nziza nk'uko murimo kubibona bakomeze kuzamuka nabo bamamare nyine mu buryo bushoboka bagere kure hashoboka abantu bakurikiye emaheri tv bakunda abana noneho umwe w'impanga barisaba cyane abana murasa kabisa bene tubonye impano ewa mpanyeka ko hazashya none abantu umuntu nifuza kubashyikira cyangwa kubatera inkunga ko abantu badukurikira emaheri tv ni abantu bafite umutima mwiza bakeneye ko abantu nk'amwe mpamvu ufite impano nziza zishayininga cyangwa zikamamara zikagaragara none bababona gute ni izihe social media mukoresha urugero nka facebook nimero za telefone niba mugira telefone cyangwa bahamagara ababyeyi banyu bababona gute umuntu wabakenera watubona nyine ushaka ku mbuga nkoranyambaga ushaka kuri za social media yansanga kuri facebook Elisa savage Elisa savage ok wowe njyewe na wanshaka yansanga kuri facebook nanjye nitwa wizi Elia wizi wizi kidi ufite amazina ameze neza kabisa mufite imyaka ingahe imyaka 15 wawe oke ndumva ari byiza cyane none murumva mu bahanzi ubwo bagiye batandukanye ko murarapa neza bivuze ngo rero hashobora kuba hari abahanzi mukunda wenda bo hanze ko numvishe muririmba murapa indirimbo ziri mu kinyarwanda hari abahanzi bandi bo hanze mukunda abahanzi bo hanze barahari ngewe umuhanzi wo hanze numva nakunda urebye nkunda nkunda migosi kodak black nawe ndamwemye wowe nanjye nyine turaduhuje cyane mukunda cyakoze ndumvise cyane mwanyuje indirimbo imwe yo muri abo bahanzi bo hanze mukunda kumva ukuntu biba bimeze harimo bamwe baba batanabazi kanyuza ko mugerageza kwibuka cyangwa muzi when I get drunk I go to the moon move bispo bitch this on no shoes walking the blue ni ibyo ngibyo abana baratwikurumba ko icya mbere ni uko bibitseho impano kabisa ibyo bintu ni neza kabisa wawe ko numva mubikora neza we nuhe muhanzi mufatiraho icyitegererezo ok nuhe muntu mufatira icyitegererezo yaba ari umuhanzi cyangwa umuzima busanzwe uvuga muti uyu niyo dufatira urugero rwiza umuntu ufatira urugero rwiza mu rwanda ku isi hose ubwo yaba ari mu rwanda yaba ari hanze umwe umuntu ufatira icyitegererezo utaramundi
Diamond. Nawe? Njye ni Wizkid. Wizkid. Kubera icyo ari Diamond? Kubera icyo ari Diamond wowe wemera? Kandi uri umuraperi. Kandi hari undi mo kubona wambaye na t-shirt ke koko. Biratangaje kandi noneho ngo yikundira Wizkid. Barahatwitse muranyemeje. Kubera icyo ukunda Diamond? Njyewe impamvu nkunda Diamond. Banumva nshaka kuzagera nk'aho yageze tutagendeye ngo nuko njyewe nkunda rap. Ni urwego ubwo Mbega agezeho. Ok, ndumva ari byiza cyane. Wow. Wowe kuki ukunda Wizkid rero? Wizkid njyewe nkunda ukuntu yitwara. N'imyambarire ye byose. Ndabikunda. Mbona ari fresh. Mbona ari fresh. Ok. Harya mu turirimbo mwaturirimbiye harimo n'iya Wizkid? Waya. Ngaho gacishemo rero. Joro. Ntibyo. Waya. Aba aradupfunyikiye ubwo se byose mu bugabo kubyigaho. Joro nyine se ntayo bazi. Cyabana n'abanyarwenya kabisa. Barimo kutubita. Ngapfunyishije aka Diamond nawe uzigakuruwe. Ya Diamond uzi. Jeje ya puti jeje. Jeje ya puti jeje. Jeje ya puti jeje baby I swear your love give me fever. Yeah. Cyakoze abantu murabizi kabisa. Ibyo ni sawa. Nuwe nta mukobwa muraperi umukobwa yaba ari umuraperi cyangwa mu Rwanda mwemera se. Nahanze umuhanzi nko mu Rwanda. Eh, urenga mu Rwanda. Nimo kwa ati umuhanzi arabizi mu bakobwa cyangwa mu bagore. Ni younggrace. Abadamu. Younggrace nge niwe nemera. Ngatubwira ikintu mukundira nta kibazo. Mukundira iki? Njyewe icyo mukundira ni umuntu wiyubashye. Nawe muraperi utajya bigaragara ko udafite imico mibi. Nibyo ngibyo. Imico mibi ubwo ushaka kuvuga nk'iyihe? Nyine hari ukuntu usanga abandi baraperi biyandaritse ariko ntago ajya yambara ibyo abonye byose nta n'ubwo ajya anywa ibimogi. Ibyo ni byiza cyane kabisa. Wow. Abana bafite logique ndumva ari neza kabisa. Ni uwuhe muhanzi wemera mu badamu cyangwa mu bagore cyangwa igitsina gore cyangwa abakobwa? Mu bakobwa? Ni nyine. Wo muri state? Cyane. Hari akaririmbo uzi se ke ngo uhite ugacishaho? Ntakaza ariko ntago freestyle ntago ari kanini. Ntari twagiye. Kuko nyine iyi ndirimbo ye ifatanyije na Migozi. Twagiye zamuka ntari. Umoro sport. Kuri da swing sport. Shure de. Shade swing. Ibyo nyine baba ibyo byiza byinshi cyane ntabwo apfa kubyumva. Ni moto sport. Ok. Ibyo ndumva ari sawa. Rero ndumva murapa neza rwose, mbifurije kuzagera kure. Ibintu ndumva ari sawa cyane. Ariko numvise murimo murarapa kandi hari umuhanzi uherutse kwitaba Imana mu minsi ishize. Ndumva ndizera ko hari mu bizi ko nk'abaraperi nkeka ko mu muzi. Umuhanzi witwa Jay Polly. Ndamuzi. None kuba yaritabye Imana mubifata gute? Mwabyakiriye muti? Mwabyakiriye gute kumva urupfu rwe nyine? Urebye. Kuba yarapfuye. Cyaritabye Imana. Ni ibintu byatubabaje. Nibyo mva njye nta n'ubwo nabyizeye. Nkavuga ati basi. Nkajya ngira ngo ni bimwe bya filime. Ukajya ntiyapfuye niba batwika ibya YouTube. Nkavuga ati basi. Bamuyeshe kugira ngo nyine batwike sitade ariko byarambabaje. Inkuruza gusanga ariyo birababaje. Icyo kora tubone rero no kwihanganisha abakunzi bose ba Jay Polly n'umuryango we rwose. Mwihangane, Imana imwakire mu bayo pe. Ya nyine nuko bibaho mu buzima. Iyo byanze nyine turwana n'ubuzima ariko hari igihe buducika. Ntakundi byagenda nyine, buri Imana niyo ibibizi. Rest in peace. Yo, ntakundi. Ese mwatubwiye ko rero mujye muririmba no ku bigo by'amashuri. Naho mwiga gusa cyane ibindi bigo bitandukanye? Naho twiga. Ariko nyine iyo tugeze no mu gace twumva arimo baravuga ati murahoze. Murarenze. Ok, mwiga hagana ariko wa mugani.
abanyeshuri mwigana, abayobozi n'aba n'inshuti zanyu zibabwira ko bimeze gute? Abayobozi n'abanyeshuri ko murabura cyangwa mutwika mu bizi? Oya ntago hari mu buzima n'ababura na kitabura gicinege. Karabavuga haravuga ati turatwika. Ariko ababivuga ni bake, ariko abadutera murare bo benshi. Bo benshi. Wa urumva ko ari neza cyane. Burya abacinege bo ntago biburira. Ntago bajya bazo. Yana muzabigeraho kabisa n'umuntu arisa. Mana niye dufasha tuzabigeraho. Nize nzitizi muhura nazo mu muziki wanyu. Nubwo mwambwiye ko ndumva mwambwiye ko ko mwatangiye batangiye bacu. 2018 urumva ko hashizemo igihe. Nize ntuza nize challenges mwahuye nazo cyangwa ibintu bibaca intege cyangwa inzitizi zituma mutazamuka ku buryo nko mwagumye kandi mfite indirimbo nyinshi ariko mwatwe ko mufite imwe. Nize nzitizi mwahuye nazo kugira dutangire natwe tumve musohora mujya kuri zo za Kiss FM n'andi maradiyo atandukanye n'amateleviziyo. Hari igihe hari igihe waburiya iyo ugiye gukora nk'indirimbo uri nka mu rugo ukajya kumva mama araje akavuga ati ese wogeje ibyombo aho ngaho niho rero duhera duce icyakoze iyo ariko muzajya mwishakamo umwanya igihe mwabonye akanya wo kugira mujye kureba muvi mufatemo nk'iminota 30 mwandika akarere mbwenda munayisubiremo mwandika imirongo runaka noneho mugende mukore n'imirimo nyine kuko nayo biba bikenewe kumvira ababyeyi murabizi ko ari byo byiza nibyo bya dance nibyo bya mekazi hari ukuntu nyine ubugiye kwa kuni wenda ku ishuri habaye nk'agapate bigaba ngombwa ko abantu bose bahurira muri sale iyo mugiye nyine bakavuga ati aba ngaba niba bari budutwike bakaza ugasanga bose bakonje wagerageza kubahagurutsa wapi bakaguca amazi muracyari umwana oya nyine hari ukuntu usanga umuntu umunsi utamugendekeye neza urabizi kandi gushimisha umuntu warakaye ntabwo biba byoroshye gahagurutsa wapfu ukabona sare yose irakonje cyakoze bizagenda biza ariko ni rwo rugendo n'ubundi nta mwana uvuka ngo ziri ngo byifigavuga ngo iki nta mwana uvuka ngo ziri ngo byi rero bizagenda gake gake bizana abatemera bazageraho bemere byose bizakunda kabisa. Iyo murapa indirimbo zanyu murapa barizo muri nizo muri gospel nyine ni sakiro cyangwa indirimbo zisanzwe nizo mu rusengero indirimbo mwe murapama ni zijyanye ni zimeze gute zaba zimeze gute indirimbo tugiye gutangira kwitegura kuzumva zanyu kuzumva se nizo mu rusengero nizo hanze nizo hanze ni zisanzwe. Okay, ibintu ndumva ari neza cyane. Iyo mugiye kwandika froze cyangwa imirongo kwa kuntu nyine mama murapa ngo yo n'ibintu nk'ibyo bibatwara igihe kingana iki kuba nk'indirimbo mwayirangije? Indirimbo se ntabwo byadutwara n'amasaha abiri. Amasaha abiri umubonye umuntu batera inkunga ati tugende tugiye kujya muri studio no guhita mufatiraho kandi indirimbo yazitwika imvune imeze neza kabisa. Wow, ni urumva ko ari neza ku myaka 15 abana bafite imana idasanzwe ni byiza cyane. Ubu rero buri muntu agiye kudukubitira agasezero cyangwa aka freestyle dusoza ubundi ndagaruka dita turangiza ikiganiro nta bintu byinshi twagiye duhere kuri gatoya yola nuko abivuze njye ngiye gukubita agasezero nuko abivuze ngiye kuririmba indirimbo yitwa nicyo gituma. Nicyo gituma hanariho numva nshaka kuguma reka nibyinire sha igihugu n'ikinya trap gusa viti yahageze bibibindi abana dukina na de ngahorana n'abaji bari we imbabazi nazo nzi nasanze bamfata nk'umusazi narota sinibuka inzozi no mu bitotsi njye mora mu kazi kwiruka gusa nibyo nzi ngahora nibaza uko biri ndi mu bintu muri biti mu mutwe nkabihisha umubiri nicyo gituma hanariho numva nshaka kuguma reka nibyinire sha igihugu n'ikinya trap gusa victim yahageze bibindi ngabana dukina na deru ngahorana n'abaji bari we nshasha ni wowe nshasha ani ibyo yana cyakoze uratwika twagiye kuri gakuru rero tuzamukira n'indirimbo imeze neza tuhatwika reka mbaririmbire nanjye akaririmbo kanyuma
mfite ubwo imana nibishaka tuzasubira ebana kabisa inyungu zanjye ziva muri struggle undebe ko naciye inkoni z'iki gihe hamwe mbyuka njya gusenga mana yanjye ufashe undemere uyu munsi life singa gari mbambo nari move cash nyinshi cyane zitamikwa abana ele nanjye wanjye rubatanje umunsi umwe nkicara mu kadege hasonde nazo umuhate nde na ukajenya kece cyane ngo mbikore nka ele hasonde nazo umurindi ndi nawe ukajenya kece cyane ngo mbikore nka ele nivande nivande nkanje nivande nkanje badatana n'agahigo kikoca nimo ndashaka lisa mu maji anegebe kwa singo mbyicarire nimo ndubaka ibigwi canganye kofi gusa ibyino nigatamba mbona namuhwe banimo ndapanga iminsi mu maji anegebe kwa singo mbyicarire nimo nduzuza ibigwi canganye kofi gusa ibyino nigatamba mbona namuhwe yo yewe ga yewe ga yewe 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 tugana rero ku musozo ndagira ngo mufate umunota umwe cya gihe gito gishoboka mugira inama bagenzi banyu b'abana bafite impano nk'izanyu yo kwenda bagenda ahura n'inzitizi cyangwa challenges zigiye zitandukanye cyangwa bakagira ibintu bimwe na bimwe bibazitira bikaba byatuma nyine impano zo zidakomeza kwamamara mubagira inama niyo inama mubagira nyine ikintu nyine abana bafite impano nk'izo nkanjye nabashije hano kugaragaza ntabwo bagomba kwitinya bagomba kumenya ko nabo bazifite izo mpano zibarimo bakirekura bakazigaragariza abantu bafashwe batinyuke kabisa batinyuke bagaragaza impano yabo yego nicyo ngicyo nibaza cyakoze hari igihe abana baba bafite impano mu mutima cyangwa se mu ndani muri bo bakavuga ati ngewe nditinya ndacyari muto ndacyari muto ngiye imbere y'abantu ntabwo babyemera akavuga ati aka nta mpamvu natwe nubwo tutarakura ariko urabona ko ntari bitwatinyutse ok birumvikana abana murakoze kubagira inama ariko se noneho ababyeyi tugaruke ku babyeyi hari umubyeyi avuga ngo iyo umwana aririmbye cyangwa akajya mu muziki aba ikirara cyangwa akangirika ngo ntatsinde mu ishuri mugira inama ababyeyi mu buzima busanzwe mwababwira iki ababyeyi bangira abana kugaragaza impano zabo cyane cyane bije ku bintu bijyanye no kuririmba igihe cyo nababwira nuko bari ku mwana agakora icyo ashaka ariko nyine nabwo batibagiwe gusoma natwe turaririmba ariko ntabwo twibagirwa gusoma ni ukubareka umwana ugakora icyo ashaka ntabwo wamubwira ngo ukore ikingiki atagishaka uramureka agakora icyo ashaka kuko hari n'igihe wenda cyaba kiri mu mutima cyangwa se ari impano ye nibyo nababwira kandi uwo mubyeyi yaba yanibeshye cyane kumubuza gukora ibyo ashaka kuko ntawe uzi icyo yavamo ejo yego nibyo mureka abana bagaragaza impano zabo byo nibyo kabisa wow murakoze cyane rero nawe wakurikiye ikiganiro wakoze kudukurikira ndizere ko niba utarakora subscribe nyamuneka mukore subscribe dukomeze gutera imbere mukore share mutere comment muduhe ibitekerezo byanyu aho bitagenda neza kandi n'abafite impano muze mwigaragaze tumenyekanishe ibikorwa byanyu dore ko ngo umukobwa abuze umuranga yaheze kwa nyina rero nyamuneka nimutugane abakora business tubamamariza ibikorwa byanyu mukora umunsi ku munsi ariko tutibagiye n'abafite impano muzigaragaze njye na rimwe nkuri guturuka muri Mahezi TV ciao ciao naho utaha tutu yo shwi.